Bize mahirwe nasabye ababyeyi bababyara ngo bampe uburenganzira mbite amazina. Mu mazina nabise nabigeze mbishaka mbigendereye birimo filosofi nyumvire. Wa mbere namwise ngo yitwe Abe. Abe. Ndabasobanurira icyo bivuze, ukibyumva ushobora kudasobanukirwa neza ibyo ari byo. Kuba Abe biva mu kuba. Ariko iyo bivuze ngo Abe, ni ukuvuga ngo abo wari we, abo washaka kuba. Ndi kumwe n'abuzukuru, twabonye kandi ko ari abakobwa. Ahubwo nibagiye kubazana hano. Sinzi ukuntu byancitse. Dukunda kubabona muri kumwe n'abuzukuru, twabonye kandi ko ari abakobwa. Ahubwo nibagiye kubazana hano. Sinzi ukuntu byancitse. Twashakaga kubabaza, niki mubifuriza mu gihe kiri imbere, yaba bo ndetse n'urungano rwabo? Ibi byose twavugaga by'uburenganzira, imibereho, abantu badakwiye kwihanganira, badakwiye kwemera, umuntu akaba umuntu, akaba afite n'uburenganzira bwo kuba icyo ashaka kuba. Ndaguha urugero, hari nyinshi ariko ndaguha rumwe. Mfite n'amahirwe si ukubagira gusa abuzukuru, ndifuza ahubwo ko n'abandi baza ari benshi. Ariko kuri abo babiri nagize amahirwe, nasabye ababyeyi bababyara ngo bampe uburenganzira mbite amazina. Mu mazina nabise nabigeze mbishaka mbigendereye birimo filosofi nyumvire. Wa mbere namwise ngo yitwe Abe. Abe. Ndabasobanurira icyo bivuze, ukibyumva ushobora kudasobanukirwa neza ibyo ari byo. Kuba Abe biva mu kuba. Ariko iyo bivuze ngo Abe, ni ukuvuga ngo abo wari we, abo washaka kuba. Nicyo gituma namuhaye iryo zina. Uwa kabiri umukurikira mwita Agwize. Agwize bivuye kugwiza, bivuze uburumbuke, sibyo? Agwize ibyo azatunga, ibyo yifuza, values, byose abigwize. Ubwo urumva rero ko naboneyeho umwanya wo kwihimura. Wo kwinigura ngo muri ayo mazina icyo nifuza, icyo mbifuriza, icyo nifuriza Abanyarwanda bibe birimo.